mwaka w'1949 wari uhagije kugira ngo havuke umuntu w'icyamamare waje kumenyekana ku isi hose mu buryo bugiye butandukanye. Yaramenyekanye hanyuma rero aza guhindura benshi bagiye batandukanye, arapfukamirwa kandi isura ye iramamara ku isi hose muri rusange kurusha undi muntu uwo ari we wese waba warabayeho mu mateka y'isi. Ni ahantu henshi uzajya ugahura n'ishusho y'uyu mugabo. Ibi ngibi kandi bigaragara ko no mu binyejana bizaza uyu mugabo azagumya kurebwa agakurikirwa, kandi n'ubundi sura y'ikamamara nk'uko n'ubundi yamamaye mu bihe bigiye bitandukanye, ibihe byatambutse muri rusange. Bamwe bamuzi nk'umucunguzi n'icyamamare. Uwo mugabo tuvuga nta wundi ni uwitwa Brian Deacon. Uyu mugabo rero nta kindi yamenyekanye usibye kuba yarakinnye filimi ya Yesu. Ariko rero we nk'uko yakunze kubitangaza mu bihe bigiye bitandukanye, ntago yemera Yesu nk'umucunguzi. Ibi ngibi rero bishobora kuba bisobanuye ko hari ubundi buryo ashobora kuba afite yemeramo Yesu butandukanye n'uburyo abandi bantu bamwemeramo muri rusange. Abenshi iyo bamubonye by'umwihariko bamubonaga mu bihe byatambutse, bamwe batekerezaga ko ari Yesu wagarutse ku isi. Uyu Brian Deacon ni muntu ki? Gusa rero icyo wamenya kuri Brian Deacon nuko atangaje mu buryo bugiye butandukanye. Ni iki gituma uyu Brian Deacon akomeza kwamamara mu bihe bigiye bitandukanye, kandi n'ubundi ni iki gitangaje kuri we muri rusange? Mbahaye ikaze, iyi ngiyi ni Ramadian. Brian Deacon yavutse ku itariki ya 13 hari mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'1949. Brian Deacon ni umukinnyi w'amafilime w'umwongereza wamamaye cyane wavukiye ahitwa Oxford. Aho ngaho rero nk'uko byumvikana ni mu Bwongereza. Kuri ubu ngubu rero Brian Deacon afite imyaka 72 y'amavuko, yamenyekanye muri filime zigiye zitandukanye. Gusa rero nanone mu mwaka w'1979 byaje kuba gatangaza, byaje kuba karusho. Ubundi rero muri rusange hagati y'umwaka w'1976 ndetse n'umwaka w'1978 Brian Deacon yakinnye muri filime yitwa Feather Serpent. Hanyuma rero nyuma yaho n'ubundi mu mwaka w'1978 uyu Brian Deacon yaje gukina muri filime y'amaseri yitwa Lily. Nk'uko byumvikana rero ahangaha Brian Deacon yari amaze kwamamara nk'umukinnyi w'amafilime w'umwongereza. Gusa rero ntabwo ari izi filime gusa zonyine yakinnye, ahubwo hari n'izindi zigiye zitandukanye yakinnye. Ariko nyamara rero byaje kuba gatangaza bidasubirwaho, Brian Deacon mu mwaka w'1979 yaje gutoranywa mu bakinnyi b'amafilime bagera muri 900 kugira ngo abe ari buzakina muri filime ya Yesu. Ahangaha yagombaga gukina ari Yesu nyirizina, yagombaga gukina imico ya Yesu. Ayangaya yari amahirwe akomeye cyane kuri Brian Deacon, yari intambwe itagomba gusubira inyuma mu buzima bwe ndetse no mu kazi ke ka buri munsi ko gukina amafilime nk'uwabigize umwuga. Ibi ngibi bisobanuye ko Brian Deacon ari we watoranyijwe mu bantu 900 bose nk'umukinnyi wari wujuje ibisabwa byose kurusha abandi bakinnyi bari aho ngaho. Abo bose 900 bagombaga kuvamo umuntu uzakina nka Yesu, agakina muri filimi ya Yesu. Brian Deacon niwe watoranyijwe. Iyi filime Brian Deacon yagombaga gukina ni filime ivuga ku buzima bwa Yesu, yateguwe n'umuryango w'ivugabutumwa witwa The Jesus Film Project. Bidasubirwaho rero mu mwaka w'1979 Brian Deacon yagaragaye muri filimi ya Yesu, aho yakinaga ari Yesu nyirizina yigana imico ya Yesu nk'uko yanditse muri Bibiliya Ntagatifu cyangwa se Bibiliya Yera muri rusange. Ahangaha rero iyi filime yaje kurebwa n'amamiliyari y'abatuye isi, nuko bamwe bahitamo guhinduka bahindura inzira ahubwo bakurikira Yesu nyuma yuko bari bamaze kubona akababaro yagize ubwo yacunguraga isi ubwo yapfiraga abanyabyaha. Ahangaha ni kubabyemera kuko ntago ariko bose bemera ko Yesu yapfiriye isi, cyangwa se ntago ariko bose bemera ko Yesu yabayeho. Gusa rero kubamwemera nuko ngo kubyanditse muri Bibiliya. Ubwo rero Brian Deacon nawe yakinnye filimi ya Yesu akina nka Yesu yigana imico ya Yesu, hanyuma rero aza kugaragara nk'ubambwe ku musaraba. Benshi iyo bareba iyi filime bararira by'umwihariko abo mu bihe byatambutse, kuko babaga bazi ko uwo babona ari Yesu nyirizina, ntabwo bari bazi ko ari filime. Aho ngaho ni bamwe na bamwe, hari abari babisobanukiwe ndetse hari n'abatari babisobanukiwe. Birashoboka ko kugeza amaginga ya hari abatabisobanukiwe n'ubundi babona iriya filime bakabona ari Yesu nyirizina.
Uyu mugabo witwa Brian Deacon wakinnye filimi ya Yesu yashakanye n'abagore babiri mu bihe bigiye bitandukanye, aho rero hagati y'umwaka w'1977 ndetse n'umwaka w'1987 yari kumwe n'uwitwa Lula Lenska. Nyuma yaho rero ntago bakomezanyije, ahubwo rero mu mwaka w'1998 Brian Deacon yashakanye n'uwitwa Natalie Bloch. Birashoboka ko kugeza amajinga ya ariwe bakiri kumwe. Uyu muryango w'ivugabutumwa wateguye filimi ya Yesu, The Jesus Film Project, ishami rya Campus Crusade for Christ, ryatangaje ko iyi filimi imaze kurebwa n'abarenga miliyari 3 bo mu bihugu bigiye bitandukanye. Muri abo ngabo rero abarenga miliyoni 117 bahise bafata umwanzuro wo gukurikira Yesu. Iyi rero ni filime yarebwe cyane kurusha izindi zose zabayeho mu mateka y'isi, dore ko iyi filime yerekanywe mu ndimi zirenga 582 ndetse biteganijwe ko izakomeza gushyirwa no mu zindi ndimi zigiye zitandukanye, dore ko uko imyaka ishira cyangwa se uko imyaka igenda yiyongera iyi filime ikomeza kugenda irebwa cyane, ikomeza kugenda yamamara muri rusange. Ibi ngibi rero bihita bigaragaza ko ubutumwa buyirimo butazasaza vuba, cyangwa se wenda birashoboka ko butazanasaza bitewe n'uko ari filimi ivuga ku buzima bwa Yesu nk'uko byanditse muri Bibiliya Ntagatifu cyangwa se Bibiliya Yera. Aho ngaho ni kubemera izo nyandiko ntagatifu cyangwa se izo nyandiko zera, kuko hari n'abatabyemera kandi n'uburenganzira bwabo n'imyemerere yabo. Gusa kubemera Bibiliya ndetse n'abemera Yesu nuko nguko biri. Mu buryo rusange rero uyu Brian Deacon ubwe azi ko abantu bamufata nka Yesu, gusa we rero yatangaje ko ngo ibi ngibi bimutera ubwoba cyane bitewe n'uko kuri we ngo yakinnye filimi ya Yesu abikora nk'akazi gasanzwe ko gukina filime. Benshi rero bamufata nk'umucunguzi, ariko we ngo yatangaje ko atemera Yesu nk'umucunguzi. Ibi ngibi rero bishobora kuba bisobanuye ko ashobora kuba afite ubundi buryo yemeramo Yesu butandukanye n'uburyo abandi bantu bamwemeramo, cyangwa se wenda bishobora no gusobanura ko atamwemera namba. Ibyo ngibyo byombi birashoboka cyane. N'ubundi hano ku isi ntago ariko abantu bose bemera Yesu mu buryo bumwe. Hari abamwemera nk'uko Bibiliya ibivuga, hari abamwemera bitandukanye n'uko Bibiliya ibivuga, ariko n'ubundi hari n'abamaramaje batamwemera namba bitewe n'imyemerere yabo, cyangwa se bitewe n'imyumvire yabo muri rusange. Kugeza amajinga ya rero birashoboka ko hari abantu bashobora kuba batekereza ko isura basanzwe bazi ariyo sura ya Yesu, gusa rero ni isura ya Brian Deacon wakinnye filimi ya Yesu, hanyuma rero akaza kwamamara ndetse bamwe bakamufata nk'aho ari we Yesu nyirizina, cyane ko ngo banasaga. Usibye ko rero kuri ubu ngubu Brian Deacon amaze gusaza, naho ubundi hari benshi bahuraga nawe hanyuma rero bakamukurikira bibwira ko ari Yesu wagarutse ku isi. Nkuko yabitangaje rero ibi ngibi ngo byamuteraga ubwoba mu buryo bugiye butandukanye. Iyi shusho ya Brian Deacon ari ifatwa nk'ishusho ya Yesu kuri bamwe, uzayisanga ahantu hagiye hatandukanye by'umwihariko nko mu nsengero, mu bitabo bigiye bitandukanye by'umwihariko ibitabo bitagatifu cyangwa se ibitabo byera bivuga ku myemerere. Iyi shusho kandi ushobora no kuzayisanga ahandi hantu hagiye hatandukanye bitewe n'uko n'ubundi kugeza amajinga ya hari abagenda bagura ayo mashusho kugira ngo bajye biyibutsa Yesu wabayeho, Yesu wabapfiriye nk'uko babyemera. Hari abagiye bagura aya mashusho bakayajyana mu ngo iwabo kugira ngo bajye bamwibuka neza. Ibyo ngibyo biterwa n'imyemerere yabo, kandi n'ubundi benshi bavuga ko aya mashusho agiye atandukanye agenda bafasha mu myemerere yabo ndetse agenda bafasha ngo kurushaho kwegera Imana mu buryo bugiye butandukanye. Niyo mpamvu rero nta wababwira ko ibyo bakora atari byo, kuko bo birabafasha mu buryo bugiye butandukanye. Ni nanga rero dusoreje kino kiganiro twari twabateguriye. Iyi ngiyi rero ni Ramajian, ushobora gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikira n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho mu bihe bigiye bitandukanye. Kora share ku nshuti zawe kugira ngo nazo zigende zimenya byinshi bigiye bitandukanye. Niba utari wakanda like, turagusaba gukanda like kugira ngo udushyigikire mu buryo bugiye butandukanye, ari nako tugusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana 5 kuri 5. Mugire ibihe byiza, murabiho, ndabashimiye, Imana ibarinde.